Indwara y'umwijima yo mu bwoko bwa Hepatite B iterwa na virusi y'ubwoko bwa Hepatite B, kandi ku isi yose abantu barenga miliyoni 248 barwaye iyi virusi ku buryo bwa karande. Muri abo bangana gutyo abarenga ibihumbi 600 barapfa buri mwaka, ariko kuza k'urukingo rw'iyi virusi byagabanyije abahitanwa nayo, ariko kandi n'ubundi iza mu myanya ya mbere mu ndwara zitwara ubuzima bwa benshi buri mwaka. Turebye ku ruhande inaha iwacu mu Rwanda, abangana na 3.5% by'abaturage bari bafite iyi ndwara ya Hepatite B mu mwaka w'ibihumbi 2019. Ariko Hepatite B ni virusi ya kabiri mu guteza indwara y'umwijima no mu bihugu byateye imbere nka Amerika. Ku isi yose iyi ndwara ni iya mbere mu ndwara zitera umwijima, kuko mu mibare ikorwa n'ubushakashatsi butandukanye yerekana ko byibura miliyoni 2 z'abanyamerika bari barwaye iyi ndwara ya Hepatite B mbere y'umwaduko wa COVID-19. Reka dutangire ikiganiro turebera hamwe uko indwara ya Hepatite B yandura. Ubusanzwe Hepatite B yandurira mu nzira nyinshi zitandukanye, kandi yandura cyane ku rugero rw'inshuro 100 uko by'uko agakoko gatera sida kandura. Ibi bivuze ko kuyandura byoroha cyane. Imwe mu nzira nyinshi virusi ya Hepatite B yanduriramo cyane ni mu mibonano mpuzabitsina idakingiye, bityo byumvikane neza ko iyi nzira iza ku mwanya wa mbere mu hantu indwara ya Hepatite B yandurira. Imwe mu nzira nyinshi virusi ya Hepatite B yanduriramo cyane ni mu gutizanya ibikoresho bikomeretsa umuntu ugirwaye, harimo inshinge. Imwe mu nzira nyinshi virusi ya Hepatite B yanduriramo cyane ni mu gutizanya ibikoresho bikomeretsa umuntu ugirwaye, harimo inzembe. Imwe mu nzira nyinshi virusi ya Hepatite B yanduriramo cyane ni mu gutizanya ibikoresho bikomeretsa umuntu ugirwaye, harimo uburoso bw'amenyo. Imwe mu nzira nyinshi virusi ya Hepatite B yanduriramo cyane ni uko mu gihe umugore atwite abana n'iyi virusi ya Hepatite B, umwana uri mu nda ashobora kuyandura mu gihe avuka. Imwe mu nzira nyinshi virusi ya Hepatite B yanduriramo cyane ni uko mu gihe umugore wonsa abana n'iyi virusi ya Hepatite B, umwana wonka ashobora kwandura iyi virusi mu mashereka. Ku rundi ruhande, mu myaka yahise byarashobokaga ko virusi ya Hepatite B umuntu ashobora kuyandura mu gihe arimo arahabwa amaraso kwa muganga. Ariko ubu buryo buri kugenda bugabanuka ku kigero cyo hejuru, kubera ko amaraso mbere y'uko umuntu ayatanga arabanza agapimwa ko nta ndwara arwaye yakwanduza umuntu uzahabwa amaraso ye. Umuntu mukuru wanduye iyi virusi, umubiri we ufite ubushobozi bwo kuyirwanya ku rugero rwa 90%, bityo wasanga warayirwayeho ariko umubiri wawe ugahangana nayo. Ariko siko bimeze ku mwana muto, kuko ubwirinzi bw'umubiri we buba budahagije, bityo we abana nayo ahubwo ku rugero rwa 90%. Bivuze ko umubiri we urwanya iyi virusi ku rugero rw'10% gusa, byumvikane ishobora kumuzahaza. Reka dukomereze ikiganiro ku bantu baba bafite ibyago byo kurwara Hepatite B. Abantu bose bashobora kurwara iyi virusi ya Hepatite B, ariko hari abantu baba bafite ibyago byinshi byo kuba bakwandura iyi virusi, bityo muri bo twavuga abantu baryamana n'abantu benshi cyane, by'umwihariko abakora umwuga wo kwigurisha. Abantu bose bashobora kwandura virusi ya Hepatite B, ariko hari abantu baba bafite ibyago byinshi byo kuba bakwandura iyi virusi, bityo muri bo twavuga abantu baryamana bahuje ibitsina, nabo baba bafite ibyago byo kuyandura.
Abantu bose bashobora kwandura virusi ya hepatite B, ariko hari abantu baba bafite ibyago byinshi byo kuba bakwandura iyi virusi, bityo muri bo twavuga abasanzwe barwaye hepatite C na virusi itera sida. Abantu bose bashobora kwandura virusi ya hepatite B, ariko hari abantu baba bafite ibyago byinshi byo kuba bakwandura iyi virusi, bityo muri bo twavuga abagore batwite, byumvikane baba bagomba kwitabwaho bagasuzumwa, ndetse n'indwara y'umwijima ya hepatite B. Abantu bose baba bashobora kwandura virusi ya hepatite B, ariko hari abantu baba bafite ibyago byinshi byo kuba bakwandura iyi virusi, bityo muri bo twavuga abantu bijomba ibiyobyabwenge bakoresheje uburyo bw'inshinge bakanazitizanya. Bityo muri bo twavuga abantu banyura cyangwa se banyuze mu byuma biyungurura amaraso. Bityo muri bo twavuga abantu bafata imiti ica intege ubwirinzi bw'umubiri, harimo imiti ya kanseri. Bityo muri bo twavuga abantu bafata imiti ica intege ubwirinzi bw'umubiri, harimo imiti ya steroids ndetse n'indi. Reka noneho dukomereze ikiganiro ku bimenyetso biranga umuntu urwaye hepatite B. Ikimenyetso cya mbere ni indwara y'umwijima yo mu bwoko bwa hepatite B, igaragaza ibimenyetso mu buryo butandukanye hagendewe ku gihe umuntu amaze ayirwaye, aho igeze yinjira mu mwijima, ndetse niba hari n'ibindi bice by'umubiri yafashe. Ikimenyetso cya kabiri ni ugutangira kugaragaza ibimenyetso hagati y'ukwezi kwa mbere ndetse n'amezi 4, gusa abantu bari hagati ya 50 na 60% abanduye iyi virusi ya hepatite B nta bimenyetso bagaragaza. Reka turebere hamwe ibimenyetso umuntu agaragaza iyo agifatwa na hepatite B. Umuntu ugifatwa n'indwara ya hepatite B agaragaza ibimenyetso, ariko 1/3 cy'abarwayi ntabyo bagaragaza, bityo kumenya ibi bisaba kubungabunga ubuzima bwawe. Iyi niyo mpamvu mu bantu bamaze igihe gitoya banduye virusi ya hepatite B, abangana na 70% bagaragaza ibimenyetso bitarimo guhinduka umuhondo kw'amaso cyangwa ahandi ku mubiri. Ariko ku rundi ruhande 30% by'abasigaye muri bo bagaragaza ibimenyetso birimo no guhinduka umuhondo kw'amaso, kandi bakagira impinduka zitandukanye mu mubiri. Ubusanzwe umuntu wanduye vuba atangira yumva nta bushake bwo kurya afite, rimwe na rimwe akumva afite iseseme. Ikindi ni uko kandi abantu benshi barwaye indwara ya hepatite B barangwa no kuribwa mu nda, by'umwihariko ahagana hejuru iburyo. Ku rundi ruhande, bitewe n'uko iyi virusi ya hepatite B ifata uturemangingo tuvura imisemburo y'umwijima, nayo usanga yiyongereye mu buryo budasanzwe. Umurwayi kandi agaragaza ibimenyetso birimo kuribwa mu ngingo, akumva yacitse intege, ndetse rimwe na rimwe akagira umuriro wa hato na hato. Ibi bimenyetso tubasangije ntago byihariwe n'indwara ya hepatite B gusa, n'abandi barwayi bashobora kubigaragaza, bityo nyabuneka ugize icyo ubona wanyarukira kwa muganga kwisuzumisha. Reka dukomereze ikiganiro ku bimenyetso biza iyo hepatite B yabaye karande. Mu barwayi bivuza indwara ya hepatite B yarabarenze, hagati ya 30 na 50% nibo baba bafite amateka azwi ko babanaga na virusi ya hepatite B. Abarwayi baba barwaye hepatite B ku buryo bwa karande ntabwo bakunze kugaragaza ibimenyetso. Abenshi muri aba barwayi bagaragaza ibimenyetso ari uko iyi virusi yangije umwijima ku rugero rwa nyuma, cirrhosis. Bimwe mu bimenyetso umurwayi warenzwe n'indwara ya hepatite B agaragaza harimo guhinduka umuhondo bihera mu maso,
ubundi bigatangira no gufata ibice by'umubiri harimo mu biganza, ku nda n'ahandi hasigaye. Bimwe mu bimenyetso umurwayi warenzwe n'indwara ya hepatite B agaragaza harimo kubyimba inda ikazamo amazi menshi nyamara ibindi bice bisigaye binyunyutse. Bimwe mu bimenyetso umurwayi warenzwe n'indwara ya hepatite B agaragaza harimo kurwara urushwima rugaragazwa no kubyimba inda ku buryo bukabije cyane. Bimwe mu bimenyetso umurwayi warenzwe n'indwara ya hepatite B agaragaza harimo gutakaza ubwenge, aricyo gice gikomeye cyane kigaragaza ko umurwayi yarembye cyane. Bimwe mu bimenyetso umurwayi warenzwe n'indwara ya hepatite B agaragaza harimo kuruka amaraso. Bimwe mu bimenyetso umurwayi warenzwe n'indwara ya hepatite B agaragaza harimo kwituma amaraso. Bimwe mu bimenyetso umurwayi warenzwe n'indwara ya hepatite B agaragaza harimo kujya mu bwiherero ukanyara inkari zijimye. Bimwe mu bimenyetso umurwayi warenzwe n'indwara ya hepatite B agaragaza harimo kujya mu bwiherero ariko amazirantoki yawe akeruruka. Reka dukomereze ikiganiro ku buryo bwiza bwo kuvura indwara ya hepatite B. Ubusanzwe indwara ya hepatite B ntabwo ikira burundu, ariko hari imiti igabanya ubukana bwayo ku muntu uyirwaye. Iyo umuntu agifatwa na virusi ya hepatite B ntabwo ahita ahabwa imiti, ahubwo yitabwaho akanakurikiranwa. Ariko ku rundi ruhande imiterere y'abantu bose si kimwe, kuko ubudahangarwa bw'umubiri butandukana, bityo hari abahita bakenera guhabwa imiti y'ibanze byihutirwa. Mizero Media irabibutsa ko imiti igabanya ubukana bwa virusi ya hepatite B iboneka mu Rwanda ahantu hose icuruzwa, by'umwihariko mu bigo nderabuzima bitandukanye. Umuntu urwaye hepatite B umwijima we ugomba kwitabwaho by'umwihariko kugira ngo hirindwe indwara ya hepatite A ndetse n'izindi ndwara z'ibyuririzi. Umuntu urwaye hepatite B umwijima we ugomba kwitabwaho by'umwihariko, agomba kugabanya kunywa inzoga kuko inzoga zongera imbaraga virusi ya hepatite B, kandi inzoga nazo zangiza umwijima ubwazo. Umuntu urwaye hepatite B umwijima we ugomba kwitabwaho hirindwa kugira umubyibuho ukabije. Ibi ni uburyo bwo kugabanya ibinure mu mubiri kuko nabyo byangiza umwijima. Umuntu urwaye hepatite B umwijima we ugomba kwitabwaho by'umwihariko, asabwa kwisuzumisha kanseri y'umwijima. Reka turebere hamwe ibintu abantu barwaye hepatite bagomba kwitondera. Ikintu cya mbere abantu barwaye hepatite bagomba kuzirikana byihutirwa batazuyaje ni ugukingiza abo babana kugira ngo batazandura. Ikintu cya kabiri abantu barwaye hepatite B bagomba kuzirikana byihutirwa batazuyaje ni ugukora imibonano mpuzabitsina ikingiye. Ikintu cya gatatu abantu barwaye hepatite B bagomba kuzirikana byihutirwa batazuyaje ni ukwirinda gutizanya ibikoresho bijombana cyangwa se bikomeretsanya. Ikintu cya kane abantu barwaye hepatite B bagomba kuzirikana byihutirwa batazuyaje ni ugusukura ahantu hose mu gihe bahakomerekeye. Ikintu cya gatanu abantu barwaye hepatite B bagomba kuzirikana byihutirwa batazuyaje ni ukudatanga amaraso. Ikintu cya gatandatu abantu barwaye hepatite B bagomba kuzirikana byihutirwa batazuyaje no gutanga bimwe mu bice by'umubiri. Reka turebere hamwe ingaruka za hepatite B. Ingaruka ya mbere ya hepatite B ni ukwangirika k'umwijima ku rugero rukabije cirrhosis. Ingaruka ya kabiri ya hepatite B ni kanseri y'umwijima.
Reka noneho turebere hamwe ibintu umurwayi wa hepatite B akwiye kwirinda. Uburyo bwiza bwo kwirinda hepatite B ni ukwikingiza, aho ufata inkingo 3 mu buryo muganga akubwira bukwiye. Uru rukingo ruhabwa abantu bose ndetse n'abana, kandi urukingo rwa virusi ya hepatite B ruraboneka henshi mu Rwanda, ruhabwa buri wese urukeneye ku buntu. Umugore utwite wese agomba gusuzumwa iyi hepatite kugira ngo azahabwe imiti mu gihe cyo kubyara atazanduza umwana. Reka tubibutse ko ushobora kongera gukurikira iki kiganiro kugira ngo usobanukirwe neza kandi ugirirwe akamaro n'ibi tumaze kubaganirizaho. Reka tubibutse ko dukora ibi biganiro tugamije guhugurana no gusangizanya ubumenyi ku ndwara abantu turwara, imiti ivura ubwoko bwose bw'indwara, ndetse n'ibiribwa bikungahaye ku ntungamubiri zifitiye akamaro umubiri wacu. Reka dusoze mbibutsa ko baca umugani mu Kinyarwanda bagira bati abatabizi bicwa no kutabimenya. Natwe tukagira tuti abatarabimenya bicwa nuko batarakora subscribe kuri iyi channel Mizero Media ngo bamenye ko amagara ari ubukungu kandi ko kwirinda biruta kwivuza. Niba utarabikora nyabuneka kanda subscribe kandi ukande kuri iyo nzogera byegeranye, kuko nibwo buryo bwonyine rukumbi buzagufasha kubona ibindi biganiro tubategurira. Ikindi kandi wadusanga no ku mbuga nkoranyambaga zacu zose, Facebook, Instagram ndetse na Twitter. Ujya hashakirwa ugashakisha Mizero Media ubundi ukadukurikira. Kudusangiza ibitekerezo byanyu ningenzi cyane, bityo ubaye haricyo wifuza kutubaza, haricyo wifuza kudusobanuza, cyangwa haricyo wifuza kutwunganira kuri iyi ngingo ndetse n'izindi twabagejejeho, nyabuneka twandikira muri comments hano kuri iyi channel. Mu gihe wakunze ikiganiro twabagejejeho, kanda like ubundi ntiwihererane ubu butumwa, ukore share ubisangize inshuti n'abavandimwe bawe kugira ngo nabo basobanukirwe uburyo bwo kubungabunga amagara yabo. Iki ni ikiganiro Amagara n'Ubukungu. Ikiganiro mutegurirwa na Mizero Media, ni ikiganiro mukurikira buri wa kabiri, ku wa kane ndetse no ku wa gatandatu. Amahoro y'Imana bane namwe kandi tubifurije kwirinda mbere yo kwivuza.